Mujyane, mujyane nkubyaruke, genda jyana. Uramvugiramo, njyewe narangije kwakira abashyitsi. Siko natomboye. Imisatsi yawe se? Umeze ute se? Meze neza. Ndakubona. Yego. Urakeye. Ntabwo ari cyane. Chéri wanjye rwose. Siko natomboye. Imisatsi yawe se? Ubu ngubu ndashaka kujyana mu rugo nkakwereka ababyeyi. Ko imisatsi yawe irajagaraye. Nubwo imeze neza ariko irajagaraye, ndagira ngo nzakujyane mu nkwereke ababyeyi umeze neza, umeze fresh. Tuzajya muri salo bagusukishe. Sibyo byiza? Nibyo byiza. Nawe ubundi rwose chéri, iminsi aba ari myinshi. Ese ubu nguyu mugabo nahereye kare mpamagara nkaba namubuze, nk'ubu ngubu ari hehe ko? Umugabo wanjye mfite aha we, Mana. Namenye ari ikigeragezo. Yamborotse. Byagenze bite ko namubuze kuri telefone n'ahantu hose? Chéri, umeze uteze? Imeze neza chéri. Ese ko wabuze? Nabuze, urabizi ni akazi. Ko wamburiye umwanya, uri kubona nitubana uzawumbonera. Arega chéri, wowe ntukagire ikibazo, wenda gukunda mba ndi guhiga. None se urukundo rutarimo amafaranga, mba ndi gushaka icyatubeshaho. Urabizi hari n'ibivuga ngo ntaje utemu inzara igutema amara, ntabwo ubizi. Urumva Ariko rero nawe ukagera aho ukanshakira umwanya, ukambonera umwanya. Ariko humura, nzabikosora nitumara kubana. Hari mushiki wanjye nzajya ngusigira muzamuri kumwe, ntabwo urajya wishwa n'irungu, si byose? Azajya kuganiriza, yitwara neza, n'umwana mwiza n'imico myiza. Nkundira ko wumvikana rwose chéri wanjye. Oya, nta kibazo. Nta kibazo rero. Ndagira ngo nzakwereke, nkujyane mu rugo, njye kukwereka ababyeyi. Urabona igihe gishize ni kinini, sibyo? Yego. Uriteguye se? Yego cyane. Niba witeguye rero, turagira ngo dupange umunsi, nzagende nkwereka ababyeyi, hanyuma ndabizi neza bazadushima, maze urugo rwacu ruzakomere. Yego. Rero uzagenda wambaye iki chéri? Hari imyenda nari nafotoye ngo nze kukwereka, uhitemo iyo ushimye. Aha, imyenda wari wamfotoye myereka turebe, turebe niba byazahura, hanyuma nkakwereka ababyeyi. Ndabizi ababyeyi banjye bazagushima, kuko niyo batagushima rega buriya njye naguhisemo mbere, nta cyatwitambika, njye naguhitamo niyo turebe. Iyi ngiyi ko mbona atazi nta kigenda, nyereka iyi wahisemo, ndi kubona atari nta kigenda. Ari ugomba guhitamo imyenda mizima. Yego. Ariko biriya nta kintu byari bitwaye. Rero reka turebe kariya kajipo wari wa nawe wajya uhitamo, ese iyo umbwira ati Niyi. Reka turebe kariya. Aka ngaka, iyo uzi kano kajipo aba ari niko ugomba kuzambara. Ariko chéri nawe ubu ngubu nzagenda iwanyu nambaye, kuki ushaka kugenda nako nagenda nambaye imyenda migufiya? Ntacyo bitwaye. Oya, ntabwo ari byiza. Ariko kubera icyo utaba ni iyo myenda ngiye niyo nguhitiyemo, ndabizi neza ababyeyi bazagushima, sibyo? We ntugire ikibazo. Bizaba biberanye n'agasatsi uzisukisha, sibyo? Urabona iyi ngiyi nayo, iyi misatsi nayo uzayihindura, uzagushyiraho ibisuko, uri kumva n'aka kajipo bizahita bigendana, sibyo? We humura, ababyeyi banjye Ikibazo ni uko ari kagufiya. Impamvu kaberanye na size zawe, rega njyewe niko nshaka kukubona. Urabyizeye se ko Ugaragara neza. batazanyanga? Arega njyewe reka nkubwire, njyewe nagushimye biba bihagije, undi ibindi ntukite ku by'abandi, niba abandi ntabwo twabyitaho, icyangwa njyewe nuko ku giti cyanjye mbona wanyuze, sibyo chéri? Wewe humuraga ngiye ndagukunda sibyo? Oya, ababyeyi bashima umuntu wagiye wambaye umwenda muremure, ntabwo bashima umuntu wagiye wambaye umwenda mugufi. Ababyeyi banjye ndabazi, wowe humura. Iki gihe urabona turi mu iterambere kandi nabo bagendana n'ibigezweho. Ndumva rero njye mbyizeye neza uko bazakubona uzaba ugaragara neza, sibyo chérie? Njye nimba ubyizeye nta kibazo. Arega ngiye cyangwa nuko mba nagushimye chérie. Se mugabo, uvuye he kuva mu gitondo? Nagushatse nakubuze man, ubu nzakora iki koko kugira ngo unyumve basi? Aha wagira ngo hari ikindi uba unshakira atari amatiku yawe. Ayahe matiku? Rimwe uba uvuga abaturanyi, ubundi ari wowe ubundi uri mu makosa n'indi. Ako se buri gihe uzabona ko ngira amatiku nkaho umugabo wanjye uba ubona ko ngira amatiku gute? Bazaga baza bakubwire ngo mfite amatiku, mfite amatiku. Waretse tukubaka urugo rwacu tutubakiye ku bandi? Nta matiku mba nkufitiye, njye mba ngushaka, mba Reba ngukeneye. nk'igihe nguhagarariye iruhande, nturi kumbwira ikitumye untumaho ngo nze. Nese nibyo wambwiraga? Mba ngira ngo tuganire. Nk'ubu ngubu urabizi ko iyi tariki ntabwo uzi ko dufite abashyitsi, ntabwo uzi ko umuhungu wacu ari buze kwerekana umugeni. Yesu Kirisito wa Nazareti, ibyo bintu ntabwo nabyibukaga pe. Ntabwo wabyibukaga? Ntabwo nabyibukaga. Kora noneho reka sasa ndagiye uko byagenda kose ngiye kubyitaho. Ntese igihe tutavuganye ubaye, uretse ngwino tubanze tuvugane ukuntu biri bugende. Mbese rero tububakirize iki? Ngewe ibyo si ibyo se nyine nakubwiraga. Ubu ngubu ngiye kugenda, ari abantu twari turi gusangira inzoga twanezerewe, ngiye kugenda batumire noneho ndebe icyo bakuramo nyine dukomeze nyine. Umugabo wanjye Iki urase tuzakigira. ugiye kureba ikintu bakuramo, urabakuramo ikintu kimeze gite? Ugiye kugenda ubake ibintu bijyanye n'amafaranga kandi utarabamenyesheje mbere y'igihe. Ariko se wanyumva kubera icyo ubundi mutumva abagore? Devo, ni wowe utari kunyumva. Ese mugabo Njyewe ngiye- mwiza, ubu ugira ngo mbigenze nte? Ugiye gufata abantu uhita ugenda abwire ati muntwerere, baragutwerera, ntiwigeze ubamenyesha itariki. Njya kubagurira inzoga njyewe narabateguje ibyo. Bindekere njyewe, bindekere ibi uze kubimbaza. Reka turasubira. Ariko ubu bayiretse ukansigira udufaranga na dukeya nkajya gushaka ikintu cyo kunywa. Ese wanyihanganira? Njyewe reka nze mbikurikirane, nyihanganira rwose, nyihanganira kandi mbigire vuba. Naragowe, naragowe. Nawe ubundi chérie Wishyira mu bana bagira ba se, wishyira mu bana bagira ba papa wabo. Hanyumve, ariko njyewe mba nibaza niba njye mfite ababyeyi ba nyabo, njyewe bikanyobera. Uba nk'ikibazo utangiye kumbaza. Nyamara nkubaza nk'umubyeyi wawe w'umumama, ubona papa wawe amaze iki muri runo rugo? Si mwirirwana, ntabwo mwirirwana. Njyewe munyinjiza mu bibazo byanyu kandi njyewe bitandeba. Ariko nawe Yiwe muri nk'umuhungu gahunda. wanjye mba ndi kukugisha inama kugira ngo urebe ikibazo kiba kiri muri uru rugo. Ntureba numaze gukura, si ugiye kuzana umugore? Ngiye kuzana umugore nibyo nyine, none ibi tuzabihoramo kugeza ryari? Impamvu nkubwiye gutyo, ntabwo nkubwiye nabi umuhungu wanjye, sibyo? Impamvu nawe nkubwiye gutya, nagira ngo reba nka gahunda twari dufite z'uyu munsi zo kuza kunyereka umukazana, nta kintu we bimubwiye. Twavuganye ntibimureba, ubu yagiye ku kabari. Amatiku ya njye nari nabibabwiye, ariko njye narabibateguje nawe ndamumenyesha. Rero ibyo ntubimbwiye ko niba nta gahunda mufite, kuko ntabwo twaza kubyumvikana. Ntabimubwiye. Rero ahasigaye reka dutegereze icyo ari buze azanye. Nimva nta dufaranga yampaye, nta gatobe gari aha, nta cyo kurya kiri hano, ubu byanyobeye nanjye. Muragira ngo tubihagarike se? Eh? Muri kugira ngo tubihagarike? Kuje ureba utyo se? Ibyo ntabwo mwabimbwira, ariko Kuje wifashe utya, bimeze bite mugabo? Rega mama Ruse, nashobewe, naburaniwe pe. Utangiye ngo mama Ruferi, mama ndakubwiye ngo kumbwiye ugiye umbwiye ngo ugiye kureba Nta amafaranga. kuntu ntagize. Nakupfunda nakubise imitwe. Bamwe mwasangiye se? Wambwiye ugiye kureba ikintu uzanye. Ako wanyumva, wanyumva. Ndakumva neza, ngo bisobanura umuhungu Ariko wawe. papa nawe ni kwiyumva wagira ngo umunsi wayobagiwe. Umunsi wawibagiwe. Uraje, uraje. Papa namuhaye, yangiriye ihene, ambwira ngo uyu munsi arawugira uwe, ngo mbimureke. Sinakubwiye ngo uyaze, ngo uzane amafaranga nyakubikira, ukabyanga, ngo ugiye kuyahereza papa wawe. Iswa nawe wimpamagara untesha umutwe. Oya papa, ntabwo uyu munsi wanyemeye ko ihene yanjye warayiriye. Wambwiye ngo iki? Wambwiye ko ngo mbikurekere, ngo uraza kubyikorera, none Ntabwo nari navuye gusinda, narakubwiye Alfred, Nuko. umuhereze ayo mafaranga nyakubikira, Nuko. urabyanga. Oya. Ngo papa wawe ngo Mwakoze niwe ubika, akagambane. Oya, ngo papa, ntabwo. Papa njye nari mwizeye, njye nizere ko ari imikino. Ubwo wizeye papa wawe Oya. kurusha nyoko. Njye nizere ko utantirwa n'iyi mikino, kuko ari mu nzira, ari hafi kuza. None ubu biragenda gute? Iki? Wowe ihene Wagira yanjye ngo ihene yanjye Hanyuma? Ihene yanjye wariye, umbwira ngo umunsi Nuko, urawipevera. nuko. Nta njye ndagira ngo nkumenyeshe ko atari ko bigomba kugenda. Wabona ari n'amadeni, wabona ari n'amadeni Nabo bavuye gusangira ihene, nabo bavuye amafaranga yanjye namuhaye uvuye kuyasindamo. Ibyo ngibyo ntuze kubimbwira. Ubwo nta n'umuturanyi watumiye. Oya papa, amafaranga ari Mafaranga. Iya, amafaranga ari Ntabwo hehe? nababwiye. Mama Rufe. Oya. Ibintu byawe. Oya, nta bya mama Nkuko Ruferedi, nta dusanzwe. bya mama Ruferedi. Umushyitsi agiye kuza, umukazana wanjye agiye Mbese kuza, ubu ndamuhereza. nabujije kuza. Reka nze njyewe nigendere, reka nze njyewe nigendere, njye gushaka umuturanyi, Abagira iyo bajya abaturanyi baze muragenda. None baze muri hano. kugira ngo igikorwa Bagira iyo tugisubike. bajya. Njyewe mwana wanjye Alfred, ngiye gushaka abaturanyi duturanye baze babone umukazana wanjye, ndebe n'ukuntu ngewe nabigenza nk'umubyeyi, nimba ari n'amazi ubwo ndazanayo, kuko papa wawe None papa birarangira gute? Njye ntabwo ubwo birarangiye. Oya. Tegereza, utegereje nyoko, Ibyo ni- kuko wizeye papa wawe areba ibyo agukoze. Ihene Ubwo yanjye n'ikindi gihe ubona isomo, muhungu wanjye, siko bimeze. Ubu rero njye ndagiye, ngiye gushaka Azakomeza abaturanyi aribona ari ku baje. isoko. Ubwo uko biri bugende, mwana wanjye, Nabona, humura. nabona. Humura mureke. Ihene yanjye No wariye kubona, nabona uzabona. Ubu rero nanjye ngo narashatse, nashatse iki se? Ihene yanjye Ntacyo wariye nashatse, ntabwo dore yagira aho ngaho. naraherekeje. Mama, ariko bahageze vuba. Uriya musaza bw'ibyihora byiwe barazindutse rwose. Ni karibu, ni karibu. Uraho neza mukobwa wawe? Ese yeza. Muraho neza. Ni karibu, ni karibu. Chéri wanjye we, yewe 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 yewe. Uraho neza mwana wawe? Komera cyane. Meze neza. Chéri. Mumeze Uzi ko mute? uri mushya. Mana yanjye. Uratangaje pe. Ni karibu rero, ni karibu. Uremetse bitangaje rwose. Niko meze neza ariko. Ni amahoro. Bana ba rero, mwiyumve nk'ikaze hano mu rugo, mwisanga. Chéri, urugendo rwawe rumeze gute se? Ntabwo mwananiwe se? Ntabwo mwabonye ari kure? Ntabwo ari cyane, gusa nyine imvura ugeze hano yatunyagiye, amahoro. nawe urabibona. Kavura kabanyagiye, ariko wihangane, sibyo? Humura. Mama, Karame. papa ari he se? Pasi papa we nawe yarananiye se? Ubu yagiye. Nguyu, nguyu aba hano. Naze rwose, aze Papa muri Rufere. umukunzi wanjye. Turi abashyitsi. Abashyitsi beza. Ubwa neza. Wanjye. Cyane cyiza. Turasa. Uyu nguyu rero, ubu niwe navuze nzakwereka. Ntugubwe neza. Nanjye Alfred ambwiye. Rwose None se papa uramusuhuza kugeza ryari? Rekeraho, rekeraho, ni umukunzi wanjye. Mbo. Ni karibu. Ugubwe neza, ugubwe neza. Ananiwe ariko. Aya ntabwo ari cyane. Nta kibazo. Imvura nawe ntabwo. Urugendo rwari rurerure, ariko nta ribi hano Iyo baramuhuza. uvuze uko nguko nyoberwa icyo ushatse kugaragaza. Ni iby'abana b'iki gihe mugabo, ntabwo ari muri cya gihe cyacu. Ni ukuvuga ngo rero babyeyi, uyu niwe chéri wanjye naho nababwiraga. Mwambonye. Eh. Yitwa nde? Yitwa Uwera. Wera, Wera. Eh. Wera, Wera. Yitwa Uwera, niwe Ni uwo nababwiraga. Ni uyu Wera, ni uyu? Oya, ni uyu nguyu, niwe Uwo chéri nguyu. wanjye. Bana banjye rero, nimwicare mugubwe neza, mwumve ko muri mu rugo. Uramvugiramo, njyewe narangije kwakira abashyitsi. Mva we, urugendo nizere ko, reka tubakire, ngira ngo ubu bamanurire akavunda, ariko we haguruka. Urumva, nyine ngendaga, ngwino nkwereke, ngira ngo tuvuganeho gato, ndagukeneye nyine, nta kibazo, ariko ntugire Ariko papa, ntugire Mbona mujyanye se? ikibazo. Mujyanye ajyanye mu kazana. Mbo ariko se umuhungu wanjye mwamenyanye mute, ko uri igikobwa cyiza, uri cyiza? Ndavuga ndakubaza, mwamenyanye mute? Siko mbona ukuze, uri gushaka kumbwira iki? Mbo ndakuze se? Ndaje, urabona ndi umuntu ushaje cyane? Urakuze cyane. Eh? None se sindi sobukwe, wigira ikibazo? Databukwe, ariko nyine si uri gushaka kumbwira iki? Numvaga hari ibintu twaganira by'ibanga. Nk'ibiki? Hari utubazo nari mfite tw'amatsiko, numvaga nendaga kukubaza sha. Mbaza nyine ndagusubiza. Nendaga kukubaza, ariko se waciye imyeyo se? Ntabwo wabimbaza. Wigira iki ubwoba? Ibyo ni ibindeba. Wigira ubwoba, wigira Oya, nta bwoba mfite, ariko sinzi ikintu ushaka. Ntugire ikibazo, wigira ikibazo. Hari n'ibindi rega, ni njyewe buriya ibintu byose ngira ngo bigende neza, noneho kugira ngo nyine tubone ukuntu nanabakorera ubukwe, ibintu nyine biri fresh, bimeze neza. Oh, mama Rufe, ngira ngo nyakirire umukazana. Genda, genda, genda urebe mu mbere uzane tubakire. Urakoze kandi biteho, biteho, mugubwe neza. Ubundi twebwe akavura kaguye. Mugabo, urabona akira. Umugisha. Urakoze. Nyakirira abana, nyakirira abana. Nanyakira umukunzi rwose, dore bavuye kure. Uko biri rwose chéri. Mukaza akira, simo ameze neza. Manura akavumbi, manura akavumbi, wumve inaha tugira udusaka buriya. Arengetse ntako nari naguhishiye. Papa, umukunzi wanjye wamubonye gute? Namubonye uko amaso yanjye yamunyeretse. Amaso yamukweretse. None Wamushimye ariko. Akira sha muhungu wa. Yego papa wanjye. Ebe kuzavamo. Sinamukweretse se, ha? Nongere mu Nibyo. nshinge Nibyo. ikindi. Namubonye, reka mukurebere. Nzongere mu nshinge ikindi rwose. We rega ngwino, nagira ngo nkubwire ku ruhande Ni ibiki? gato, nta kibazo. Amujyanye se kandi noneho amujyanye? Papa. Niwe wazaniye None se umugore. biriya ibyo ni ibiki, papa? Bimeze bite? Buriya mwari mwabivuganye? Reka, reka. Agasaha keza, ntako yakuguriye se yawe? Izi nzara zawe ni naturelle sha, izi ni naturelle, ubundi izi nanjye nizo nkunda. Ese ushaka kuvuga iki? Uri gusigura iki? Ntabwo ari ubu bintu none gukunda ni ikibazo, umuntu azarwana akubwira ko gukunda, urwana umubwira ko umwanga. None se urankunda, n'umuhungu wawe yarankunze. N'umukazana wanjye. Yego. Nicyo bivuze, wisanzure nyine, utagera ahantu ukajya wumva ufite ingingimira. Ngira ngo nyine ujye wumva ko sobukwe ari umuntu mwanagira n'ibyo muganira, mukicarana. Ngira ngo noneho nk'ubu ngubu urabona, urumva ndashaka ko hari ukuntu dushobora kujya duhura nyine, ariko si ngombwa ngo bibe ibintu wasasa ugeze ku ruhande ugeze. Ariko abasaza bo ushaka iki? Bigiraho ikibazo. Mama, papa yabaye iki? Urambaza ko ubonye atwara umugore wawe, uragira ngo mubwire ngo iki, muhungu wawe? None ko mbonye bakata hariya se, ibi bintu birasanzwe? Ubwo ngewe numiwe, ese buriya bagiye he? Nyine ngewe ngeze ngo barazira. Uriya mukobwa nawe ni ikirara. Muhahura n'umuntu bwa mbere bagahita bajyana. Uriya mukobwa wawe nawe ni ikirara. Ntukiri umusheri nawe mama nawe. None se ni gute yemera ko sebukwa se? Mugabo, kuri kujya ufata umukazana ukamujyana hehe? Hano urabona ari isura uri kwerekana n'isura nyabwoko ki? Ko papa muvuye? Uri kujya umufata umujyana. Ntabwo mwaturebaga tugenda. Nyine muvuye. Wari umujyanye hehe? Kugenda ntibyemewe. Ese wagiye ko ari umukazana? Kugira icyo mwibwirira umwana. Utamubwiriye hasi. Nyine muvuye he nyine? Umukazana nyine. Muvuye she? Genda, narumiwe koko. Muganira se, ntabwo twari turi hano? Se mukaza Ntabwo wari mujya mu bwoko ki? ruganiriro. Uragiye na nyoko na sobukwe. Ntabwo mujya mu ukagumya ruganiriro. Mugenda urumva nta soni ufite? Kuki mugiye kuganira Ariko mwiherereye? mufite ikihe kibazo? Ntabwo umugabo wawe ntabwo ari nguwo. Ku rwego ndeba mugiye kumera iba. Oya. Dore urukundo sha, dore urukundo. Umva, ngiye kugukunda nkwiteho. Uyu musatsi wawe ngiye nzawuhindura umweru, inzara nazo nzazisubirishamo, nzigire nzitera andi mabara meza. Gold urayizi? Nzayikwereka. N'ubundi hari ibyo uba utazi uri cyane cyiza. Umva nyine, noneho ngiye kukwatsa nguhe ifaranga, Nguhe ifaranga ku buryo nawe uzajya wibona, sibyo? Yego sha, yego sha, ngukundira ukuntu kwikiriza neza. Wikiriza ari icyana cyiza sha. Izina ryese abazimu bake. Papa. Alfred, Iki ibyo urimo kigabo ni ibiki? ariko siko wagira ngo ntabwo ari papa. Ko ibyo urimo ni ibiki? Nanjye ngo mfite inshuti mwana. Sheri, Naho ni iki n'indaya urimo? yakuyeho koko. Sheri, ni Papa. iki? Waje gusura Ubwo ibyo urimo ni ibiki? uza kwihererana n'igisaza. Ndebera nyine. Uyu wajya ko ari umukazana wawe? Hari ibintu Sheri, ni mutubonye Si ubwo muri mukobwa wa mbere umukazana wa mbere umukazana, ubwo ntabwo wansenyera. Kuko nayikuye Yari ari kunganiriza. Iki? Yari ari kunganiriza. Oya. Cyakora uranseka. Muri mu biki nyine mbwira? Nta kintu Nta twari bintu turimo. twigeze tugira n'ikimenyimenyi. Ntabyo mwari muri kugira, wari uri kumuhobera, nanjye ubwanjye utajya umpobera nk'uko wari uri. Nta kindi kintu, nta birenze, nta kintu. Nyine Nta kigira. Mwe mu gutembera uruganiriro koko. Nyine. Nkabona Reka nawe uri umugabo. Nkabona ukungana uko nguko urakunshukira umwana ngo ashaka kumubera Uransebeje. umugore. Ariko- Uransebeje. Ariko papa Uransebeje. Niko kazi ukoraho. Papa, wowe wanansengera. ntabwo uri papa. Ntabwo ngushaka mu rugo Ntabwo rwawe. uri papa wowe. Ntabwo ngushaka mu rugo Ubasha rwawe. kuhemukira ku mukobwa. Uranawambera umukazana. Papa, ntawe, ntabwo uri papa, ntabwo. Sohokeraho, sohokeraho. Ariko Uransebeje mama, cyo kwansubiza byose. Nawe mujyane koko, mujyane. Wakomeza. Mujyane nkubyare ukwe, genda, jyana.